nongeye ko basuhuza mwese abakurikira Balance Drive TV. Ngewe yo ko bana namwe munsi nitwa Dorothe uwe mwe. Ubushize twabagejeho video yuko twukora amandazi ya poivre. Hari umuntu wadusabye kumwigisha uko twakora amandazi adakoreshejwe poivre kuko igihugu atuyemo bo batabasha kuba babona izo poivre. None rero nagira ngo niba unkurikiye wowe wabibajije ubashe gukurikira neza tugiye kukwereka uburyo ki dutegura amandazi mu buryo bwiza bworoshye aryoshye atarimo poivre. Nawe kandi unkurikiye nagira ngo ngushishikarize kuza kwiga icyigisho kuko amandazi tuyakora uyu munsi ni amandazi aryoshye cyane ari special. Nubasha kubyiga ukayakora uzambwira. Wibuke kandi ukanda subscribe kandi n'akazogera kugira ngo video zose zatukugezaho zaze kugeraho ku gihe. Wibuke ukanda like, share and comment yo ni inkunga ibikomeye uraba uduhaye. Karibu rero mu gikoni kugira ngo tubashe kukugezaho icyo cyigisho kandi ndizera yuko uza kurangiza uryohewe cyane. Nkuko nabivugaga tujye gukora amandazi mu buryo bushya. Ubushize twari twabakoreye amandazi akoreshejwe poivre ndetse n'amazi. Uyu munsi tugiye gukora andi mandazi mashya dushaka gusubiza umuntu watubajije uko twakora amandazi mu gihe udafite poivre. Uyu munsi tugiye kubereka uko amandazi twayakora hatarimo poivre. Ibikoresho dufite byo gukora ayo mandazi iby'ingenzi bya mbere ni ifarini. Dufite amabakure abiri y'ifarini. Ikindi kinyezi dushyiramo, turashyiramo isukari. Indi ngenzi, umunyu. Turashyiramo na marigarine. Turashyiramo n'amata. Turaza gushyiramo nanone amagi. Noneho umwanya wo gushyiramo poivre twahisemo gushyiramo indimu zeste y'indimu. Turaza kubyara tubereka uburyo turaza kubikora. Noneho tukaza gushyiramo na baking powder. Iyi nayo ni ingenzi mu gukora amandazi. Ubwo rero tukaba tugiye kubivanga. Mukagenda mubona neza uburyo tugenda tuvanga imvange yacu kugira ngo dukore amandazi ameze neza kandi aryoshye. Tugiye gushyira ifarini mu cyo tuvangiramo. Uko nabwiye ni amabakure abiri. Ubwo urugero rwo ruterwa n'uko ubishaka. Nyuma yaho turabanza dushyiramo isukari. Ubwo isukari dushyiramo ibiyiko. Dushyiramo ibiyiko byo biyiko habi bitatu. Bitewe n'uko isukari nyinshi n'ubundi iba atari nziza. Noneho nshyiremo n'agace k'akayiko umunyu. Nongere nsubiremo urugero ruterwa n'ibyo wowe wifuza. Nindangiza nongere nshyiremo baking soda. Nako ndagira utuyiko tubiri n'agace. Ibi rero iyo ndangije mbanza mbivanga. Mbivanga neza. Namara kubivanga ngashyiramo amagi. Mfite amagi abiri.
mvanze mvange. Ele kuvanga ndafata rap yange kiremo ya zeste indi munababwiye Aze seke ndimo kagenda gahumuza cyane amandazi yacu. Dushyiramo ka zeste gahagije Turangije kurapa rero dushaka zeste y'indimu yo kongera tuvange Bavanga kuriye tuza kubona umutsima ukomeye ho gaho. Umutsima wacu rero twakoze neza nkuko mubireba. Iyo wamaze kuvanga neza ukoresha intoki wakarabye neza
kugira ngo rero umutsima wagiye gukoresha ubone yuko wawukoze neza ubutaki gufata ku ntoki nkuko muri kubiri yabaduye ntabwo muri kumfata ubu ngubu ugeze igihe cyo kuba umuntu yawutunganya ushyira mu mavuta ariko mbere yo kuwushyira mu mavuta nyine turawutereka akanya k'iminota nibura nka 30 tugiye kuwutereka akanya k'iminota 30 umutsima wacu w'amandazi tugiye guteka kandi mwibuke neza yuko iyo dusukamo amata ushyiramo urugero ku buryo bitaza byoroshye cyane ubona ko umutsima wakomeye ibikoresho byose twagiye dukoresha buri muntu wese bitewe n'urugero ashaka yaba ari isukari ushyiramo isukari uko ushaka njye ntabwo nkunda isukari nyinshi mpamvu nashyizemo ibiyiko 3 ugashyiramo n'akunyu ibyo nibyo numva nabasha gusobanuraho gatoya neza buri wese ibikoresho byose twashyizemo ubikoresha uko ubishoboye uko ufite hari igihe utakoresha amata gukoresha amazi ariko ubu nagira ngo dukore n'amandazi atandukanye nayo twakoze bwa mbere n'uyakora uzambwira rero tugiye gupfundikira ya minota yacu 30 kugira ngo ahumeke minota 30 rero irashize tugiye gutangira gukata amandazi tujya gushyira mu mavuta Shiraga farini gakeya aho tuyakatira tugatangira tugakata n'amatoya ku rugero bifuza Amandazi yacu rero turangije gukata twa nyuma tugiye kujya guteka mu mavuta twaje rero mu gikoni cyacu tugiye guteka amandazi yacu tugiye gusukamo amavuta kubanza rero dushyushye amavuta yacu tubone gushyiramo amandazi amavuta amaze gucamo amavuta yacu yashyushye tugiye gushyiramo amandazi ukata iyo wakase ukata nibura ku rugero wifuza wakunda amanini cyane washaka amatoya byose biterwa no gukunda We'll be right back.
uko amandazi yacu agenda ahinduka tugenda tuyahindura yatangiye guhinduka ibara ariko ubu ntabwo arashya nyine
amasafuriya yarangije kuyarura naho kugira kuyashyira ku meza hari abakunda kuyakoresha kushyushye ariko ibyiza biba byiza cyane umuntu yakoresheje yahoze karibu rero ku meza yacu amandazi yacu yatunganye ngiye kubereka uburyo ameze nkuko mubireba na amandazi ameze neza urebye ukuntu ameze rwose ni meza arahiye reka mbere ukuntu ameze dore kunasamo imbere murabona ko ari amandazi ameze neza arahiye araryoshye unabirefeye uko ameze umubwayo ubashe kuyarya wakumva icyanga afite bibutse neza yuko uburyo napimye isukari n'umunyu wowe ubasha kongera cyangwa ukagabanya bitewe n'uko wowe ubikunda reka mbashe kubumvira kugira ngo mbasobanure uko bameze Araryoshye mabire ukuntu ameze araringaniye wowe noneho nujya kukata uzakata ukurikijeho kubyo ubyifuza ndabasaba rero kugira ngo ubashe gukora aya mandazi muyarye mwumva ukuntu aryoshye kandi ndabizeza yuko nkuko afite intungamubiri muzajya mubona uburyo ki uko murushaho kuyakora muzagenda murushaho kumenyera kandi mukora amandazi meza atunganye mu ngo zanyu nkuko nari maze kubibereka amandazi yacu araryoshye ameze neza ndagukumbuza kugira ngo nawe uyakore none uzagari kumbwira uko yari ameze yewe rero mwabanaga nitwa Dorothe Uwimbuwe ndakurarikira kandi ukomeza ukanda subscribe comment like and share kugira ngo ukomeze gutera inkunga bye.